Albert na Buriya bari batunze umugore umwe mu gihe kingana n'imyaka 4, ariko ntago bari barabimenye. Ni uko umunsi umwe Albert agiye kwiyogoshesha muri salon de coiffure ya Buriya, barimo bamwogosha, abona ifoto ya Buriya ndetse n'umugore wa Albert imanitse muri salon. Nuko ahita asakuza cyane ati: "Yewe, mbega umwanda we! Ni gute wagira ifoto y'umugore wanjye muri salon yawe?" Nuko Albert amanuka ku ntebe, aragenda arayimanura. Amaze kuyimanura, Buriya ati: "Nawe se uri mu biki? Uwo mwanda uri kunzanira muri salon ni uwuhe? Uyu ni umugore wanjye, tumaranye imyaka 4." Albert nawe ati: "Nanjye n'umugore wanjye tumaranye imyaka 4." Buriya ati: "Ngo nguki?" Afata isabune aramupuriza kubera umujinya mwinshi cyane. Arakomeza ati: "Uwo mugore ni uwanjye, ni uwanjye, tumaranye nanjye imyaka 4. Ibyo urimo uratekereza ntabwo ari byo, kandi nta nubwo urimo uramenya n'icyo ushaka kuvuga." Nuko Buriya nawe aravuga ati: "Ibyo uri gutekereza, banza wirebe wowe. Uriya mugore nta nubwo yaba n'uwawe, ndakubwiye." Albert arongera agira umujinya, amupuriza isabune. Buriya nawe agira umujinya, arawumwaka, nawe arawumutera. Albert ati: "Birahagije noneho rero." Buriya ati: "Sohokera muri salon." Albert ati: "Ntaho njya." Arongera yicara ku ntebe, arangije aravuga ati: "Ariko urabizi Buriya, uriya mugore aduca inyuma kandi ari kugenda duhindura ibicucu. None rero reka dushake uburyo. Turabizi Buriya, ngiye kukwereka ko uriya mugore noneho ari uwanjye by'ukuri." Nuko Albert yararakaye, arangije akura iyo telefone kugira ngo yereke Buriya neza ko umugore ari uwe, ariko Buriya yanga kubyemera, ati: "Reba, ubu se uri kubona atari ifoto yanjye nawe muri telefone yanjye ntunze? Dore n'iyindi, ni umugore wanjye." Albert aravuga. Nuko Buriya ati: "Ibyo ngibyo rwose urimo uribeshya, ibyo ngibyo bishobora kuba ari photoshop, ntabwo nabyemera." Albert ati: "Rero ntabwo ari photoshop, fungura amaso yawe witegereze n'umugore ibintu agenda adukorera, ari kuduhindura ibigoryi. None rero reka nkwereke nanone ikindi gihamya, reka muhamagare nkwereke neza ko ari umugore wanjye." Nuko Albert yafashe telefone arahamagara, ahamagara umugore we Amelia kugira ngo arebe neza Buriya ahita abyemera. "Reka nze mbikwereke." Albert ati: "Mugore wanjye mwiza, umeze ute se? Uri hehe?" Umukobwa arasubiza ati: "Rwose mukunzi wanjye, ndi kumwe na mama wanjye, ararwaye cyane, ndimo ndamwitaho, ndaza kuza mu rugo mu kanya tuze kuba twaryoshya." Albert ati: "Noneho ntuhangayike mukunzi wanjye, reka nanjye mbigutegereje, kandi ukomeze ugire umunsi mwiza." Buriya byose arabyumva, yumva ijwi n'irye, arangije aravuga ati: "Koko ndabyemeye." Albert ati: "Wabibonye se? Yaradukinnye." Ati: "Kandi uno mugore ambabarije umutima cyane." Arangije rero abwira Buriya ati: "Urabizi, mbonye icyo gukora, ngwino nkubwire. Reka ino foto yawe uyimpe, nanjye nguhe iyanjye, maze azazibone, ubundi tuzakwereka icyo tuzamukorera. Namara kuzibona azagira icyo yibwiriza." Nuko Albert yaragiye afunga impano, ibintu azi neza ko Amelia akunda. Amelia yatashye mu rugo ati: "Yewe, mbega umunaniro! Ubuse Albert araza ryarira ngo abe ari kumasa?" Nuko arebye ku gitanda asanga impano nziza Albert yari yamuguriye. "Mbega ibintu we! Ubuse ni ibyande koko? Numva mfite umugabo mwiza Albert, mana yanjye we!" Gusa Amelia yakundaga amafaranga cyane, bituma atunga abagabo babiri, abatunga imyaka 4, kandi bose nta n'umwe urabimenya. Ati: "Rwose mbega ukuntu umugabo wanjye Albert yanguriye utuntu twiza! Yowe, yanguriye na shokora se!" Amelia akomeza kwishima, nuko abona ifoto, abona cadre ifunze, aravuga ati: "Ariko se noneho icyo ni igiki?" Nuko yarafunguye, afungura n'amatsiko menshi, agiye kureba asanga ni ifoto ya wa mugabo wundi atunze. Nuko yaratunguwe, agira ubwoba, ati: "Ntabwo bishoboka! Ubu si iyi foto noneho kubera iki koko Albert yayinzaniye? Ubu se koko yaba ari wa mugabo Buriya? Mana yanjye we! Ubu se ndabigenza gute ko numva ntangiye no kuba umusazi? Ntumbwire ko bagiye kumvumbura, ntumbwire ko tugiye gutandukana na Buriya." Ubu se bose ko bampaga amafaranga, ndabigenza nte koko?" Nuko akiri muri ibyo ngibyo, Albert yarakinguye ati: "Mukunzi wanjye, umeze ute se?" Amelia n'ikimwaro cyinshi ati: "Urabona meze neza, ese wowe umerewe ute?" Albert ati: "Rero mukunzi, ese wakunze impano nakuzaniye nkazisiga ku gitanda?" Amelia ati: "Rwose nabikunze, ni ukuri byari biryoshye, ni ibintu byiza, ariko none kano kantu wanguriye k'agashenete ni keza cyane, wakoze cyane." Albert ati: "Rero rwose nanjye ndishimye cyane ko wakunze ino mpano. Ndagira ngo nkubwire ko rwose ari agashenete gakoze muri zahabu, kubera ko ninjye wabikuzaniye kugira ngo nkwereke ko uri uwanjye kandi uri uwanjye ibihe byose." Nuko Amelia ati: "Rwose buri gihe wahoze umbera umugabo mwiza, nanjye ndakwishimiye, ariko reka njye kureba mama wanjye." Nuko Amelia yashatse kugenda. Albert ati: "Ariko mukunzi wanjye, uretse kugenda, none se ni ibiki bitagenda neza kuri wowe? Biragaragara ko wataye umutwe pe." Amelia ati: "Oya, ntabwo njye nataye umutwe, nuko nyine nshaka kujya kugurira mama imiti, mama wanjye ararwaye." Albert ati: "Koko ibintu uri kumbwira ni ukuri? Ariko se waretse nkagutwara nkakujyana kwa mama wawe?" Amelia aranga ati: "Oya mukunzi wanjye, ntabwo nabyemera, nawe ubunaniwe, ndijyana kandi ndaza kwigarura, kandi ntuze kurambirwa, ndabanguka, kandi ninza kuza turaza kuryoshya tujye mu byishimo by'urugo rwacu." Nuko Amelia yagiye ikigongogongo kugira ngo Albert atabona ko atwaye ifoto, ariko Albert byose yari abizi. Albert atangira gusigara yibaza ati: "Uno mugore kuki ajyanye ino foto kandi akagenda abimpishe?" Ntera kuvuga ati: "Uno mugore kuko bya bintu bishobora kuba ari byo ashobora kuba duca inyuma." Nuko yaje kureba Buriya ati: "Buriya," ati, "none se mukunzi wanjye, ni ibiki urimo?" Amelia ati: "Ndashaka kugira ngo tuganire kandi birihutirwa cyane." Nuko arebye asanga Albert yazanye ifoto aba ariyahashyira. Nuko Amelia nawe yaragiye arayifata, yibaza ukuntu bayibonye ati: "Ariko se noneho buriya ibi ngibi bishatse kuvuga iki? Ese noneho murimo murapanga ibiki we n'uno mugabo? Murimo murashaka kumpindura ikigoryi se?" Buriya ati: "Rwose biragaragara ko ngiye ushobora kuba ndi umugabo wa kabiri. Ese ubundi uwo mugabo mwahuriye hehe? Biragaragara ko hari ibintu byinshi cyane ugenda wima agaciro, n'uriya mugabo mubana ntumuha agaciro." Umukobwa ati: "Nanjye reka ntabwo meze neza, ndashaka kujya kwirebera mama." Ariko ibyo yavugaga byose ko ari ukubeshya, yagira ngo n'iyo foto ayijyane, ariko bose bari bamaze kubona ko byamuteye ikibazo. Nuko buriya asigaye yishimye ati: "Turagukoze, tukweretse ko ibintu wakoze byose imyaka 4 twabivumbuye." Nuko yafashe telefone ahamagara Albert ati: "Albert, umeze ute? Umva, mfite amakuru meza cyane. Umva, nabonye ko rwose Amelia ibintu byose yabimenye, wa mupango wawe wakoze imyaka yose aduciye amaso, aduciye inyuma, twabivumbuye kandi nawe yabibonye." Albert ati: "Noneho reka dukore umupango wa kabiri tumwemeze kurushaho." Buriya ati: "Nzagufata sha, nzaguhana ibintu wankoreye imyaka yose." Nuko Amelia yicaye iwe mu rugo, Albert amwohereza amafoto mashya ati: "Wabonye umugore mushyashya se? Ubu ngubu ndaryoshye, niboneye undi mugore, ureke wowe." Amelia ati: "Ntago byakunda, ubu se bino bintu byabaho koko? Bishobora kuba ari ibikino pe. Mana yanjye, ubu se mbigenze ntera? Ubu se kuko nawe yazanye undi mugore yanyirukanye? Bishobora kuba ari ibikino pe." Amelia ati: "Rwose ntago byaba ukuri, reka ngende kuko numva byansaza. Buriya abantu benshi cyane bakunda guca inyuma, ariko bo ntago bakunda ko umuntu yabaca inyuma. Nuko ikiremwamuntu kimeze, bose barikunda, ariko buryo uko wumva umuntu atakubabaza ngo aguce inyuma, niko nawe uba utagomba kubikora." Nuko Amelia yaje mu rugo kwa Albert asanga umugore yicayemo muri salo, arimo yireba rwose muri miroir, yimejeje neza, yisize. Amelia ati: "Umva wowe, urimo urakora iki hano mu nzu yanjye? Ubundi n'ibite byawe?" Umugore arahaguruka ati: "Ahubwo wowe urinde? Wowe uri gukora iki mu nzu y'umugabo wanjye Albert?" Amelia ati: "Umugabo wawe? Uriya ni umugabo wanjye, tumaranye imyaka irenga 4, urabyumva? Naho wowe ntabwo nkuzi, wowe uri umusazi, kandi ngiye kukwigisha isomo ngo kubete usohokere mu nzu y'umugabo wanjye." Nuko yaje ashaka gukubita umugore, amufata akaboko ati: "Ntabwo ibyo ukeka wabikora." Amelia ati: "Nsohokera mu nzu." Umugore nawe ati: "Nanjye iyi ni inzu yanjye." Bakiri muri ibyo ngibyo, Albert yarakinguye. "None se habaye ibyangaha? Amelia, bite? Ni uwuhe mwanda murimo ahangaha?" Amelia ati: "Umva mukunzi, njye ninjiye mu nzu nsanga hano hari umugore w'umusazi watuziye mu nzu, wowe urabizira." Nuko Albert yavuyeyo ati: "Rata chéri wanjye, ngwino rata." Ati: "Mva rero Amelia, ndagira ngo wibagirwe byose byo uri gutekereza." Ati: "Iyi ni inzu yanjye, ndagira ngo uyivemo ugende." Amelia ati: "Ariko urimo uravuga ibiki? Ntabwo nzi, ntabwo uzi ko ndi umugore wawe? Ntabwo uzi ko twasezeranye? Ibi ni ibintu urimo urankinisha se?" Ati: "Ariko uramutse ari ukuri ushatse kubigira, ntabwo njye nabyemera." Amelia ati: "Rwose mbabarira, winkora ibyo ngibyo winyirukana." Albert araza ati: "Rero wa mugore we, narakubashye, none ubundi umerewe neza cyangwa wasaze? None rero reka nkugire inama, Amelia, wa mugore we, ndi gutekereza ko ibintu nakubwira byaba ari igitekerezo cyiza cyane kurusha ibyo uri gutekereza. None rero ushobora kuba warwaye, nanjye reka nkubwire ngo sinkuzi, sohokera mu nzu wigendere." Amelia aratungurwa ati: "Ibintu uri kumbwira ntabwo nabyemera, ahari ushobora kuba ariwe warwaye ukaba wabaye umusazi." Albert arakomeza ati: "Nsohokera mu nzu ntarahamagara polisi." Nuko Amelia koko ibyo yatekerezaga ko bishobora kumugira umusazi, yumvishe atangiye gusara, ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo byakunda ko wanyirukana gutya." Umugore wa kabiri araseka cyane ngo ki? Ati: "Dore n'ikivarisi cyawe twagisohoye, fata ikivarisi ugende." Amelia ati: "None se ivarisi yanjye kuki mwayisohoye?" Albert ati: "Wowe urabaza iki se? Ibagirwe ibyabaye hagati yanjye nawe, fata ivarisi yawe ugende, umvire mu nzu, kandi ibyo ndi kukubwira ndi sérieux." Nuko Amelia yafashe ivarisi ye, aravuga ati: Ngiye kurera umugabo wanjye wa kabiri buriya." Ariko ntabwo yamenye ko ari umupangu wabo bose. Nuko bwarije buracya, arangije ajya kwa Buriya, asanga nawe yazanye undi mugore. Ati: "Ariko noneho buriya nawe wazanye uwundi mugore?" Ati: "Wa mugore we, va ahangaha." Buriya ati: "Umva, ceceka, umuntu wa mbere ugomba kuva ahangaha ni wowe, sohoka hano." Amelia ati: "Ariko ko twakundanye buriya, kuki uri kunyirukana gutya? Ese kubera iki mushaka kongera gutya mwese kandi twarakundanaga? Ubu muragira ngo ndirukanka ku musozi?" Buriya ati: "Niko bimeze, nushaka wirukanka ku musozi. Ndagira ngo nkubwire ko ibyabaye byose biri kukubaho ni uko twahuye na Ruberi, tukamenya ibintu byose, ko wagiye uduhindura ibigoryi, ukaduca inyuma imyaka yose irenga 4, waduhinduye ibicucu. Natwe rero turagira ngo tuguhindure ibicucu." Nuko bakiri muri ibyo ngibyo, Albert nawe yarahageze ati: "Ibyo Buriya avuga ni ukuri. Ese uratekereza iki, Amelia? Uratekereza iki ku byo wagiye ukora? Ese wakeka ko tutazabimenya ibintu byose wagiye udukora imyaka yose? Ntabwo byakunda, uko byagenda kose igihe kiragera bikamenyekana. Waribeshye, uri umuhombyi. Ubu rero ndagira ngo nkubwire ko buriya umuntu mwiza aba akwiriye abantu beza, ndetse n'umuntu mubi aba akwiriye abantu babi. Ntabwo dukwiranye. Ndagira ngo nkubwire ngo rero Amelia, ntuzatugarukire mu nzu twese, ntabwo nanjye ngushaka mu buzima bwanjye." Nuko Albert yakatiye Amelia, umukobwa mwiza. Amelia aringinga ati: "Mbabarira, ndakwinginze, ntega amatwi, ndakwinginze, nciye bugufi, kandi rwose naguciye inyuma rwose koko, ariko ndakwinginze ngo mbabarire, nubwo naguciye inyuma ndagukunda." Albert aranga ati: "Ntago mbyemera, birahagije." Buriya ati: "Niwe ntandaro ya byose. Ubu ngubu nanjye nafunguye amaso, mpita menya ko wabaye umugore mubi, ukantesha umutwe, ukangiza ubuzima bwanjye. Ndagira ngo sohoka ahangaha kandi ufate ibyawe byose wigendere. Fata utwenda twawe twose watunze ahangaha, utureke twenyine." Albert ati: "Wabyumvise se? Sohoka ahangaha, genda, tuvire mu nzu. Ariko nanone mbere utaragenda, reka nkugire inama: genda uhinduke, kubera ko buriya abantu beza ntabwo bashobora kuzahura n'abantu babi, kandi nanone abantu babi ntabwo bashobora kuzabana n'abantu beza. Nuhinduka ukaba umuntu mwiza." Uzabona nawe uwundi mwiza, tuvire mu rugo." Nuko umugore wa kabiri wa Buriya arangije afata imyenda ashyira mu ndobo, abimena kuri Amiriya mu muhanda. Amiriya ndetse noneho nawe arababara, ararira, ntacyo yabikoraho. Ni ingaruka z'ibyago, ingaruka z'icyaha. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Nta mahoro y'abanyabyaha," niko Uwiteka avuga. Nawe rero niba ushaka amahoro mu rukundo, uzirinde ibyaha. Nuko Buriya aravuga ati: "Rero Aruberi, urakoze cyane kuva twaba inshuti, tukamenyana, tugakemura kino kibazo. Reka dukomeze twibere inshuti, reka imiryango yacu ikomeze itere imbere." Aruberi ati: "Niko bimeze, reka twishime, reka dutumize icyo gusangira tugisangire, twishime." Nuko ibyishimo byaje hagati ya Rubeni na Buriya kubera ko bafashe umubi wabaciga inyuma imyaka yose. Reka tukubwire ngo kandi agakuru n'ahangaha karangiriye. Buriya niba ushaka umukunzi mwiza, ugomba kwihangana, ugomba kwiyemeza, ubuzima bubi mubayemo ukabwihanganira, ubukene ukabwihanganira, uburwayi ukabwihanganira. Niba umugabo adashoboye kugushimisha cyangwa niba umugore adashoboye kugushimisha uko ubyifuza, ukabyihanganira. Ikindi kandi ukagira urukundo, ukamukunda uko ari. Naho iyo wifuje kumera nk'abandi, ukifuza kuryoshya, ukifuza guhemuka, akenshi birangira bikurangiranye nabi. Reka twibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV. Niba utarakanda subscribe, wabikora nonaha. Bye bye, naho ubutaha, turabakunda cyane.